Ndabasuhuje mwese mwakanze subscribe kuri Emi Media TV, ndetse namwe mutarayikora ndabashishikariza kuyikora. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku gitunguru. Ese nawe ujya wibaza itandukaniro riri hagati y'igitunguru gitukura n'icy'umweru? Uraza gusobanukirwa. Icyo nagushishikariza ni uko wakumva ino video kugeza irangiye kugira ngo utaza gucirwaho na gato. Bahaye ikaze. Ibitunguru byose nubwo bikenerwa cyane mu gikoni cya buri munsi, ariko buri bwoko bufite umwihariko wabwo mu ntungamubiri, akamaro ku buzima n'uburyo bikoreshwamo. Muri iyi video turagusobanurira neza itandukaniro ry'intungamubiri zibirimo, uko buri kimwe gifasha umubiri wawe, n'icyo wahitamo bitewe n'intego zawe z'ubuzima. Icya mbere, igitunguru gitukura gifasha mu kurwanya kanseri, indwara z'umutima no kugabanya inflammation. Icya kabiri, igitunguru gitukura gifite vitamine C nyinshi ifasha mu kongerera ubudahangarwa bw'umubiri no gusukura uruhu. Icya gatatu, igitunguru gitukura gifasha mu kurwanya kanseri, kugabanya cholesterol mbi no kongera ubudahangarwa. Igitunguru gitukura gifite impumuro iryoshye kandi kiryoshya ibiryo, gikoreshwa cyane muri salade, sandwich no mu biryo bitetse. Reka tuvuge no ku gitunguru cy'umweru. Igitunguru cy'umweru gifite impumuro ikomeye, gikoreshwa cyane mu isupu. Icya kabiri, igitunguru cy'umweru gifite ubushobozi bwo kurwanya mikorobi, gufasha mu kuvura ibicurane no kongera ubudahangarwa. Icya gatatu, igitunguru cy'umweru gifite sulfur compound nyinshi zifasha mu gusukura umubiri no kongera insuline sensitivity, bikaba byiza ku barwaye diyabete. Icya kane, igitunguru cy'umweru kirimo antioxidante nkeya igereranyije, ariko gifite allicin ifite ubushobozi bwo kurwanya mikorobi. Icyo wahitamo bitewe n'intego zawe: kurwanya kanseri, kongera antioxidante, kunoza ibiryo bifite impumuro iryoshye. Igitunguru cy'umweru nicyo gikwiye. Gifasha mu kuvura ibicurane no kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Nubwo igitunguru gitukura n'icy'umweru byombi bifite akamaro gakomeye, burya uko ukoresha buri kimwe bigira uruhare runini mu buryo umubiri wawe ubyungukiramo. Niba ushaka kurwanya indwara z'umutima, kanseri no kongera antioxidante, hitamo igitunguru gitukura. Ariko niba intego yawe ari ugufasha igogora, kurwanya mikorobi no kunoza ibiryo bifite impumuro iryoshye, dore inama rero: gerageza gukoresha amoko yombi mu mafunguro yawe ya buri munsi. Ibi bizagufasha kunguka ibyiza byombi no kugira ubuzima bwuzuye. Ese waba ukoresha ikihe gitunguru cyane? Bitubwire muri comment. Iyi ni Emi Media TV, ngende Emmanuel Uwihanganye.